Nsoje ikaze none kuri birakoreka amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Nongeye kubashimira cyane mwese bakunzi banjye aho muherereye, mwe mudahwema kunyereka ko mushyigikiye, mwe mukunda ibyo nkora. Ndabashimira kandi cyane mwese aho muherereye, Imana ibahe umugisha. Nyuma abashyashya kwicara nayo birakoreka, ikaze cyane nanone ari ukuntu umuntu arota ariko akibagirwa inzozi ya rose. Iki ntabwo ari ikintu gishimishije, birababaza. Nk'iyo wenda wari ufite umuburo muri izo nzozi, hari igihe ugiye kunyura mu bintu bikomeye noneho ukaba waburirwaga kugira ngo umenye kubyitwaramo, hari ikintu buryo kitajya gisubira inyuma uko byagenda kose, Imana ikaba ariko yagipanze. Cyangwa se hakaba habaho no gusenga, imijugujugu ikaba yagabanuka cyangwa se ikanavaho, cyane ko Imana byose bishoboye. Hari ikiba yapanze ko byanze bikunze kiri bube gutyo yapanze, hari n'ubwo habaho kwinginga, ya mijugujugu wari guhurira nayo muri cya kintu ikavaho. Imana ijya ibikora rwose, igikuraho ibintu bikomeye. Noneho izi nzozi ukazibagirwa. Urumva iyo uhuye n'icyo kintu, uburyo utungurwa cyangwa se uburyo wifata si kimwe n'uburyo wari kwifata iyo usanga wari ukizi ukabafasha ibihe byo kugisengera. Cyangwa se ni inzozi z'ibyiza, ariko kandi nyine ibintu bikakubaho gutya gusa, bikaba byaba byiza ko wari kubimenya ukabisengera, kuko burya Satani ajya turiganya. Noneho muri kwa kubisengera bwa buriganya ntibuzemo. Rero iyo utazibuka, murumva nyine buri kimwe cyose kiraza kikakwituraho, ari ukuriganya inyuma urariganywa, ari ibyo wari gusengera bikavaho nabyo nyine biguma aho ngaho. Iyo ufashe amazi yo gukaraba ugakamuriramo indimu, ushobora gukamuriramo eshatu, ushobora gukamuriramo ebyiri, ugashyiramo n'umunyu, ushobora gushyiramo uyu wo mu nyanja bibaye byiza by'akarusho. Ariko utabonetse ushobora gukoresha usanzwe, ariko mujye mushaka umunyu wo mu nyanja uraboneka, nta n'ubwo uhenda pe, kandi umara iminsi. Nk'ikiro ushobora kugikoresha igihe kinini, kandi n'umuryango ntabwo ari ngombwa ngo gikoreshwe n'umuntu umwe. Hanyuma y'amazi, mbere yo kuyakaraba ukabanza ukayasengera. Urumva no kwibagirwa inzozi ni ibintu bibabaje. Singa isengesho nyine rigarura inzozi zawe, usaba Imana yongere igusange, amayerekwa yawe agaruke. Umudayimoni wakuriganije amayerekwa yakurweho, amayerekwa yawe agaruke, kuko niho umuntu asabanira n'Imana, niho umuntu amenya ibijya mbere, niho umuntu amenya mbese yimenyeho ibintu bigiye kumubaho. Murabizi ko hari abantu bagira inzozi akaba yaryama nijoro akabona umunsi w'ejo. Ahangaha rero ibyo bihe byawe byagiye birababaza. Hari igihe ubona umunsi w'ejo hari icyo ari gukora, wenda hakagabanuka mu kibi cyari kuzakubaho, cyangwa se niba icyo kibi cyari kuzakubaho ukamenya uko witwara nk'uko nabibabwiye. Aya mazi rero uyakaraba ugiye kuryama, kwa kundi dukaraba nimugoroba. Ushobora gukaraba bisanzwe, noneho aya mazi niyo waba wayashyize mu gakombe, yewe ku badafite badakarabira mu mabase cyangwa se mu ndobo, ukayishyira nko ugafata wenda subwinusu ntiyabihagije kimwe cya kabiri cya litiro ukagika aho ngaho ho, noneho hakoreshwa indimu imwe irahagije. Warangiza ukabitereka ukajya gukaraba bisanzwe, noneho wava gukaraba ukimenaho ya mazi, ukabikora nibura iminsi irindwi. Ubu maze kugarura ibihe byawe, ugenda wibuka inzozi zawe. Hari ibintu byinshi cyane bitandukanye nagiye mbabwira. Kimwe n'uko nko ku bantu
nabo bibuka inzozi ariko bakazibuka ari ibice. Buriya niyo wafata ikizi, niyo wafata umunyu n'udutungurusumu, umubare uwo ari wo wose ushobora gufata utubuye tw'umunyu dutatu n'udutungurusumu dutatu, cyangwa se utubuye tw'umunyu turindwi n'uriya wo mu nyanja. Birumvikana ko iyo mu gikoni ntubarika uraseye cyane, uretse ko harimo n'uwo wo mu nyanja useye cyane. Ariko byiza kugura utubuye, ugafata n'utubuye turindwi ukadushyira, upfunyika nko mu kantu ukadushyira ku musego, inzozi zawe urazibuka. Icyakoroha kimwe muri ibi ngibi nicyo umuntu yakora, cyangwa se hakabamo kubikora bibiri, cyane ko hari igihe kimwe gikuraho n'indi myanda, cyangwa se kigakuraho n'ukundi guhumana gutuma utibuka za nzozi. Mwakoze kubana nanjye, ukunze ibyo mbagezaho. Kora subscribe, like na comment, sharing no ku bandi. Ndabakunda cyane, Imana ibarinde.